Hey! Signal isubiraho. Muzanira amazi, muzanira amazi. Yayirwaje igicuri. Umukobwa arongera insinga arazicura. Umukobwa ni umuhanga. Hey! Musukaho amazi barebe ibyo ari byo. Yo. 15 segundos. Amasegonda 15, amasegonda 15, gira tutaragira. Umukobwa fata insinga hano, amashusho asubireho, ishusho zisubiraho. Eh, ça va, bien. Ok, super. Allez, lève-toi. Kubiza igipfunsi, baramuhagurutse. 5 segundos. Amasegonda 5. Cállate, Roy. Roy, ziba. Roy, ziba, ndabirangije. Argentin. Amashusho yose asubiraho, bahise amwishyura. Reka tukwishyura ibya pizza, uve hano ugenda. Uzi gukubita umuntu ukabona yari agupfiriyeho? Nyamwita utangira kwibonegereza, ukavuga ati: "Nk'ubu nari nishe umuntu umuzize iki?" Yo no tengo. Ndasoje, ndashoje, ndashoje. Umukobwa arazinga neza. Remoto. Tenéis que salir de la antecámara lo más rápido Nitumara gukontora video zabo n'amakamera yabo n'ibyo bareba muri screen zabo, tuzaba tubafite. Bahita bavayo. Yarebye abona iminota bari bamuhaye 3, akoresheje 6, akoze umuti. Eba nagatwiko ndako. Bana bahita bavayo, bebe bahita bikuramo bimwe, bikuramo, bahita bongera barahafunga, bakuramo ibyenda ku buryo nta na DNA zabo zasigara mu buryo ubwo aribwo bwose. Mwana ahita yinjira hano, uyaza kuri kamera, reba ibyo ari byo bahita bazana. Ugomba gusubizamo ya bloc nk'uko yari imeze. Sakura, ariko biriya ni ibiki mbona? Ibiki? Ntabyo, ntabyo. Bana bamaze kuhafunga neza nk'uko hari hameze, n'amashusho yabo binjira basibye kare, kuko ubu bari gukontora système y'umutekano hano. Ibintu byose nibigenda neza, El control del circuito. Kayira azaba ari gukontora système y'abariya bantu yose. Dore nguyu Kayira, ni umuhanga, niko kanyabwenge bafite, gahita kaza hakuno no ku mashini aho. Y es entonces cuando estaremos preparados para abordar Icyo gihe tuzaba twiteguye gutangira maravilloso número. igikorwa kidasanzwe kimeze nka magie. Con paredes de acero de 25 centímetros. Y lo más importante, sin que se note. Y que podamos entrar Tugomba kwiba vault yuzuye imikufe, ntihagire umuntu umenya ko twaninjiyemo. digno del mismísimo David Copper. Ibi bintu tuzaba dukoze ntabwo bisanzwe. Hey!